Okay, nta kibazo. Aha ngaha mfitemo akagage, ndagusomesha. Aha, aha numva ahubwo nurasoma. Ndasoma. Ikibazo nagize, ushaka kwihagarika. Guhagarika manuka ahangaha, uragera ahantu bamena imyanda hariya hepfo. Zana icyo gikapu nigufashe ujye kwihagarika hariya. Ibyo ntabwo ari kure, uramanuka hano. Kumbwira ngo uzane igikapu? Eh. Ahubwo Umuyobozi akubonye yakumerera nabi. Kuko na ba mudugudu banenye, umfashe wowe. Ese mwana, dore agapfuka yawe we sha sha washaka gufata uretse sha ese wa muhero wanjye turabura ajya he? Aha iki? Hagarara hamwe, wirukanka mu muhanda hano. Simufatikanyije. Fatanya nande? Saa nyibyo se umuretse akagenda? Nakwibase njye, ibyo ndabizi. Aha, uramuretse. Ubundi wowe ko nawe mbona ureba nk'igisambo, ubundi ubwo ntabwo ari wowe umwica. No. Wowe umuretse. igisambo, ahubwo nawe wari ugiye kumufata, ahubwo ndaguhagaritse. Reba ukuntu wambaye. Do, ibirere muri uyu mujyi wa Kigali koko. Aha, komeza, si ukomeje, reka nkuyobore njye mbwira. Rekura nigende. Igikapu Rekura cyanjye. ngende wambaye. Rekura ngende. Ariko iki wa. Ariko ibi ni ibiki mw'abantu? Icyo kintu bakina. Bwira jyawe igikapu kijyanye utabandi ndakunoga. Ni ibiki noneho banyarwanda? Ndakunoga mugabo, ujyane utabizi. Ariko ubundi cyangwa njye ntabwo nturuka mu cyaro. Reka nze nkwereke sha. Ubwo nyine urabishaka. Ndabishatse. Urabishaka. Reka nze mbanze mpamagare umuntu nanjye ngiye kureba, mubwire ko nindaho gatoya. Ndakuvuna. None nze nkwereke ukuntu ndishyana sha. Uretse sha. Njyewe wagize ngo ndagafuka ivugwa rimwe, ariko reka nkwereke. Muhamagara kuzanira burabura kara. Anategura na mituweli yawe ikigo nawe niba mutanegera anajya kwishyura. None boss sha, none boss arampamagara. Alo? Alo? Umeze gute? Ko watinze? Nyine ni wowe narinje kureba. Yego, ni Ni wowe Karisiti yanyohereje ngo uze kunkorera mu rugo. None ni wowe witwa Nsanga? Wigurize nyine, sibyo zuza? Ngo alo, bariko igurize nyine, haza igurize. Ariko sha. Ibiki? Ubundi ubwo uranzi? Ntabwo. Ninjye nyir'ibyondo, ninjye nyir'ibyondo. None se aha twakubwira ko dukeneye aba bantu bagikata icyondo, nibura izo kubura inyinshi nari nka tuno turobo utu ngutu ukadushyiraho agasima. Ariko sha. Iki? Abanza amafaranga y'uriya muprofeseri amaze kukubyimba. Njyana. Njye nyiri ano mazu. Nakubwiye ko ndi muri umunawe. Ninjye nyiri ano mazu. Reka nkubwire ngo wa mugabo, sibyo, nanagukuremo n'ikintu bita inzozi, ntuwongera kurota, ujye urota utari maso, sibyo? Urumva abatindi buriya murota mujya, ngiye kukwemeza kugira ngo n'ano mazu utazongera no kurota ukabona wabyo.